Tekereza nawe yaravuze ngo ngiye mubyayeho yajya abyara akaguru ejo agaterateranya kugira ngo abone isura yanjye neza, Ako kuko si ntabwo yayibona. Uretse kubeshya, ubu mwabyara mwembi? Twabyara ariko duhuye twembi, kuko iyi ni isake nka inkokazi. Motherfucker, father fucker, sister fucker, friend fucker. Adonze hano wateteza ejo ugateza agati. Nushaka ugatera amagi, ntabwo wabyara umwana wanjye ngo ubyemere. Yewe! Wavutse ryari? Muri 44. Ubwo ufite imyaka ingahe? 44. None se ukubishije urumva yaba ari ingahe? Naravutse muri 44. Ubwo ni ukuvuga ngo umuntu wavutse muri 2000 afite imyaka 2000. Kabaye. None se urumva wowe yaba afite, yaravutse mu 2000, yaba afite imyaka 2000. Nta kanyanga mu mutara, ndakakuro. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Ese ko dufite gahunda yo kuzuza miliyoni y'abasubscribers mu gihe cy'icyumweru? Siko muba muri kuneza twaduca utu wese. Yee! Yeah. Reka twikomereze gutya. Ariko ufite umugabo? Oya, umugabo wanjye yitabye Imana. Ubu se igihe ugeze mu ihumure bigenda bite? Ubu nta mugabo? Mwihumuye nyine, ndapowa. Umuntu nyine. Ubwo nawe utinyuka nahera njye kubwira umuntu ngo ibi n'ibi, niba ngenda iminsi mbishakisha ndamubura. I want problems always. Yewe gatena, turashize. Ariko rwose ko msetsa, uwo ni umwijogonyoro muwamuhaye. Kabaye. Munyumvire rero, uribi mumbe uruhande, mumbe hafi cyane. Ribu nitabare. Tabare munabare. Abantu bagutabana kuri ubu niwe ushyuhije, nta wundi. Nangaho. Utagira ute? Buri keza umuntu yakwasa ntabwo. Fuck you. Ngitegereje igihe ngitegereje ya mizero yo kuzabona umugabo mu nsengere, nanjye nzaronke menye icyo abandi bandushije. Ariko si ibyo gusengerwa byo gukototezwa, ndashaka kugira ngo Imana numve ko nta kintu kimbangamiye, ubuzima ahandi hagabanuke. Numve kuko nanjye ndi umuntu, nta kibazo. Ntabwo nashatse, nta mwana wanjye wapfuye, nta n'inda yavuyemo, nta n'umugabo nigeze. Nagiye ahantu barandeba mu gitaramo, bati rero tugiye kwibwirana amazina. Bangiriye amatsiko, nti bati baribanza, bati nawe rero tubwire uko witwa. Ndabareba uko bandebye, ndababwira nti nitwa Kamasa Dahaga. Bati, ubwo ntubeshya? Nti ni ukuri. Bati ntawitwa izina rimwe. Nti nitwa Sinzabakwira. Ariko ntiwaja gucubangana. Uje kumva bitera kanseri ni byinshi cyane, n'umuntu yagutera kanseri. Hari igihe umuntu agutogotera mu gutwi ukumva kanseri y'amatwi iraje. Nta mutipe ushaka kunkora ikintu cyatuma mva ku gihe. Barabona umuntu wakubise umutwe w'uruhara. Bajya kwa Makuza aho yabyagize. Mani, ziriya ni renga, ziriya ni high nyinshi. Umuntu afata high zikamurenga, zikamwongoza. Buriya to wabona ari nk'akantu agiye gusimbuka gatoya, bikarangira ashwanyaguritse. Umuziki wanjye ni uwanjye mayuti. Niko wavuze. Uri kubyumva neza? Oya, umuziki warakunaniye, Amag The Black, jya uvugisha ukuri. Nimba wumva umuziki warananiye, umva bawushoboye. Nyiramuhari dore imbogo, dore imvubu, dore impara. I want problems always. Inyambo z'inyenkore nuko famille ye ivuga ibigwi igira iti: "Burya korora si ukuba mu nka." Numiwe, niko wavuze. Niyo waba utuye i Kigali, mama zirakize. Userukana inyambi Rwanda, userukana ijambo i Rwanda, umurika inyambi imbere y'Abanyarwanda. Urumva, uretse muze tudaciye ku ruhande, ikintu kiri kutugenza hano, kituzanye hano, ufite abana b'abakobwa bakuru, yego cyangwa hoya? Yego. Njyewe rero ubona hano, umwe mu bana b'abakobwa bawe afite uburenganzira, ni mukuru. Ndagira ngo umenyeshe ko twaryamanye. Ukaba utarafata imiti. Kabaye. Ariko uretse gato, uwo mwaryamanye ni bebe, ni bebe? Yitwa Bebe, muze. Nari ngize ngo ni bebe, nawe nibwo wari kuba utomboye. Nawe ubundi niba ari bebe, filime yize. No. Muze. Iyo ureba ukuntu ahubwo unyuraho buri gitondo ngo ujyane kwa muganga. Kwa muganga gukora iki ko narwaye se? Ngo? Kwa muganga gukora iki ko narwaye? Ninde wapfuye ninde? Uko na Juma yavugaga ejo bundi, abaguye mu bitaro bya Masaka tumureba. Jesus is Lord. Buba, byagenze bite? Oh my God. Ntiyaguye kuri centre de santé ya Gatenga? We noneho yabuze n'abamushyingura, imiryango yatinye kuhagera. Jesus, Jesus. Ukuntu wari ukiri muto se sha! Mumeze bite? Hari ibyo nzi. Umaze kubyimba. Nyine ibyazi ni bite? Sawa, ufite ikihe kibazo? Se uduhaye umwanya nawe, nta kintu cyo kuvuga ufite twiganirira? Ntabwo wumva sa niba nta kintu ufite cyo kumubwira, ngaho turi gusa tuganirire. Ni sabi cyangwa? Yaba wari uzi ibyo nzi, ntiwakansohoye. Limoni parankwi. Ndavuze ngo sohoka. Aratwite. Kantu kagira umunwa. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Ninde utwite nsa? Kanisohoke. Ninde utwite? Reka nisohokere ntawe. Sabi, sinongere gusubiramo, ninde utwite? Sinumva ngo ninsohoke mwa babyeyi mwe. Sinumva ngo nimbahigame. Ninde utwite? Ha. Sawa. Je ndakubwiye ngo reka rero. Sinongere gusubiramo, ninde utwite? Ubwo ni uwo mwari muri kuvuga. Ninde? Ninde? Biti nk'umwe ituruka ninde utwite? Yisha. Ninde? Yisha. Aisha. Aha. Utwite? Sawa. Y'imvutsi. Limoni parankwi. Yahitewe nande? Yenda gusiga ku rugo rwanjye ukanyura rwanjye. Undebere, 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 undebere. Nta wundi muntu namusiganye. Undebere, undebere. Ninde uteye umukobwa wanjye atari wowe nsa? Aha. Si wowe nasize hano? None se ubwo bari abakobwa basa kuriya twahurirayo nimereye uko? Chéri, ntabwo ari nsa. Wabigereranya ukareba mbere yo kwica umuntu. Chéri. Ha. Bindekere. Ceceka gasoma inguge, urakaba iyo nguge wacahawe. Ndashaka unsobanurire uburyo gusiga ku rugo rwanjye Aha. ugatera umukobwa wanjye inda. Jewe ahubwo nabaye umunyamakuru mwiza, ndabineka, ndavuga ni isaha n'isaha uzaziragenda, nzahita nkubwira ukuntu abakobwa bawe babagenza. Numiwe, niko wavuze. Wateye inda y'ishana wamuteye? Ntayo, uramenye utagira ubwo nsokaho wa mugabo we. Dore nigiraga mu isabato, njyaga gusenga buri gihe. Ya, ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe. Bakadorodaninga ibintu mba nashizeho. Nta kanyanga mu mutara ndakakuroga. Wa, byiza cyane, courage, courage. Le monde part en couille.